Alright, reka mwakire DJ Pius umwe mu bagabo barebare tuziranye ku isi ndetse n'ahandi hose tuzagera Pius karibu. Murakoze kunyakira nubwo turesha bwose ka. Neza ajaga nyifatira ngo ubunimba ndagace none uyu munsi meze neza. Uyu munsi ndusaho kurangurira. Yarakuye kwera ka kuko mitobe yawe. Nuko turi muri covid. Nuko turi muri lockdown. Ibyimitobe turabisubira. Pius karibu ndizera kumeze neza. Meze neza cyane ndashima. Kabisa. Ya ni bisanzwe ni lockdown ni kuma mu rugo. Ya nibyo ngibyo nabindi birenze. Wa mugana ubu ngubu gusubiza umuntu mu Kinyarwanda ngo ndaho bifitire. Ndaho. Ndaho. Kabisa Pius. Hari reka twihute cyane duhite twitangirira tuve mu bintu bijyanye ni bya lockdown. Tubanze twinjire ku byishimo ejo bundi wagize dore ko wagiriwe ubuntu bwo gutsindira bimwe mu bihembo bikomeye muri East Africa. Yes. Icya mbere uratangira utubwira abantu mwari muhatanye. Sibyo? Yego. Ndetse unatubwira icyo gihembo kiba kigamije iki muri rusange ni award ibishingiye kuki? Abantu twari duhatanye ndibaza bose ni category ya Rwanda Best Act. So ni Medi, The Ben, Chari na Nina, Knowless, Amalon, undi ninde sinzi uko bagira umuntu umwe. Okay, nshoko ni bagira umuntu umwe niba atari Davis D kuri Dede ni ndera sinibuka neza urebye ni nk'abo ngabo. So ni Rwanda Best Song yatsinze ni Homba Homboka iyo ndirimbo nyine nakoze mu kwa karindwi. So ukuntu nabyakiriye rero ni bisanzwe ni kwa kunini umuziki wacu utera imbere kuko Zero Awards urebye ntabwo ari twebwe tuba turimo nk'abanyarwanda harimo abanyafurika bose. Kuba rero bafata umwanya natwe bakatuganiraho nk'igihugu bakaduhereza category no muri East Africa Best Song ndibuka hari harimo ngira ngo nk'indirimbo ya Meddy na Austin Everything sinzi yari irimo ariko hari harimo indirimbo y'abanyarwanda. Usanga ari ikintu cyiza ku muziki wacu kuba ubungubu bakora awards muri Afrika bagashyiramo na kategori y'u Rwanda bigaragaza ko hari ikintu cyiza turi gukora. So sinita ku byo kuvuga ngo ninjye watsinze kuko n'ubundi natsinze babende igihugu bacu. So ntacyo ni ishema ku gihugu kuko niyo byaba ari iyo minota 20 nk'uko turi kuganira gutya tuganira ku muziki w'abanyarwanda avuga ngo yango The Ben yango Medi ngo yango DJ Pius ni amazina n'ubundi bari kureba iki izo awards zose baba bari kugenda basubiramo nyine y'abanyarwanda. So niryo shema mfite urebye. Ni ikintu cyiza urebye indirimbo kugira ngo umenyekane hariya hanze ni ibintu bitaba byoroshye ariko nanone ni ibintu tukiri mu rugamba rwabyo nk'abahanzi rya Rwanda cyangwa se umuziki nyarwanda ugiye atana nabyo. Wabonye ni iki kibura kugira ngo umuziki cyane umuziki wa muri East Africa ugeze hanze kavuga DJ Pius agatako bahita babyumva kimwe cyane cyane Uganda wagira ngo wagiye umazemo nk'imyaka nka 20. What experience noneho ubona hari ikintu ni iki wakoze gitandukanye n'icy'abandi ushaka kubona abandi bashobora gukora kugira ngo umuziki nyarwanda nyine abantu bose bagereyo? Well, Imana igira ukuntu icira inzira abantu bitandukanye n'abandi. Njye navuga ko wenda inzira Imana yaciriye ari mu guca mu DJ. Kuko urabona nk'uko Colombe ari hano ndaje turamenyanye na Chameleone mumwakiriye uyu munsi yahita amenyana nande na Colombe. So ikintu abantu birengagiza ni uko njye natangiye kuririmba amaze imyaka nk'umunani nkuru bibiri. Yeah, kuva 2006 kugera nkoranye indirimbo na Chameleone muri 2016 nari maze imyaka 10 ahubwo ntabwo mbariye miliya ya 2 for real nkine cyangwa se ingahe. So urumva icyo gihe cyose twari tuziranye na Chameleone, icyo gihe cyose nari nziranye na Radio na Weasel, icyo gihe cyose nari nziranye na ba Nameless. Ni ukuvuga ngo ni ya background n'ubundi nubakiye kuba ndi DJ. Bitandukanye n'uko ushobora kuba wenda uri nka Amalon kanje nanga urugero ku wanjye ejo atazagira abantu bavuga ngo mba natanze ingire ku bandi ukavuga uti ndashaka collabo for example na Calligraph Jones. Biragoye cyane kuri iyo approach mutarigeze muhurira ahantu na hamwe mutaziranye utazi manager we utazi iki. So navuga wenda kuko ari advantage gusa nari mfite itaransabye ibintu byinshi birimo wenda izo
contact birimo izo kubanza kwibwira umuntu utindikana kango mukanga nje byabaga binyoroheye ikindi wenda cyabahanzi bagomba gukora no gukorana naba producer batandukanye ukareka kwizitira ahantu hamwe ukavuga uti njye umuntu nkorera ni made beats wenyine oya nibubonye kudufaranga duce ya investinga muri music yawe ugende nahandi ukorane nabandi bakore cyane usanga abahanzi bafite kumwumvikana n'aba producers kuburyo ubu ngumuhanzi wo hanze aje gakora indirimbo na Madebeat kambwira ati hano ari umuhanzi w'umunyarwanda mushobora guhuza neza mugakora indirimbo ya Danje ukumva na iyo ni step indi yagufasha muri muri collaboration so urebye nibyo sinavuga ngo hari icyo ndusha abandi gusa wenda mbarusha iyo experience kuba narindi muri music industry cyo gihe nini cyane Pius yari ukuntu bigaragara ko n'ubundi mu Rwanda uri ngiye gumaza igihe mu DJ ndetse mu muziki urawukora Pius hari ibice winjije mu myaka 8 udj ubu hari n'ibindi uri kwinjiza mu muziki Ibi biceri ni hehe wariye byinshi ukavuga uti ariko shari kabisa mani hari icyubahiro ko yingenye kwa rukuntu mu DJ nabizi ari on top yego nubu nabwo mu muziki hari ukuntu nabwo ebana abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga ubashimishije hari amafaranga menshi bya byo byose wakuye muri kimwe ni hehe wabara succeed n'izamu ukufemu mu muziki yura na ifite hamwe mbanze nitegura ibibazo byawe ko umuntu abiza kuba bikomeye wabo umugabo ndamugira gute mwuka byaro well nje amafaranga menshi nakoreye nayakuriye mu DJ ariko nari nyiri umusore narasesaguraga icyo gihe nyine urabizi ushyira umusore na bintu byo kuvuga ngo urasevi ariko nabashije kwishyurira nyine school fees university kist yelka anose nize nabashije rero no gukora indi mishinga kuzamura aba DJs icyo gihe urabizi no kugira ibyo ubu ngubu urabona dusigaye dufite controllers n'iyi ngiyi iyi controller irahendutse kiriya gihe player imwe yonyine yabaga igura amadolari 1000 so kugira ngo ugire player ebyiri mbega waguraga ibyo mukabuguze nk'imodoka so ni ibyo urebye ariko muri music nago amafaranga araboneka cyane usibye nyine ko ubu ngubu music yigeze irusha DJing amafaranga ubu ngubu ahihagaze ubu ngubu ari kumenye ko nyine nakoze imyaka myinshi ndi mu DJ kandi nyine nko wabivuze ndi pioneer ndi muri abandi nyine bo hejuru mbona akazi so niyo difference urebye bivuga ko DJ yinjije mu kintu nari ngiye kuvuga ngo noneho kubera iki wavuye mu DJ kandi ariho hari ari amafaranga ukaza mu muziki basi ubifatanye n'ubu ndacyabifatanye ariko sindabi mu buryo bumeze nk'ubwo wabikoragamo ntibishoboka naguciye mu ijambo for example ntabwo ushobora kugira indirimbo iri hit iri on top for example nka cyagiye cy'agatako cyangwa nk'umwe akushyize humbomboka cyangwa singa plate again mbega indirimbo iri top ngo ubashe kubifatanya no kudija nguhaye n'urugero kiriya gihe Mahono yari afite bape yaratangiye nawe akazi ko kudija kujya kagabanya kuko ubu kigera kuri stage abantu bagatangira kuvuga indirimbo yawe urumva so bakagusaba gukora akazi kabiri performing no gucuranga urumva so ubugomba guhitamo kimwe kandi mu buhanzi nyine ubugomba kugabanya visibility isura yawe nayo buryo iracuruza no kuvuga ngo ubugomba kugabanya inshuro abantu bakureba bakaguhararuka nabyo biraselinga iyo umaze igihe utabona umuntu wumva indirimbo ze wumva ushaka kumureba so urimo gukora ka kazi k'ubu DJ buri munsi baba bazaho bagusanga bakakubonera ubuntu so ibyo byose ugomba kubigabanya imibare birakomeye cyane ndetse birasaba n'imbaraga reka nkubitse kari de play kuri BTM TV turi kumwe na DJ Pius umwe mu bantu nyine bakomeye inkingi za mwamba za muzika nyarwanda dore ko afite bimwe mu bihembo bya high people ni high people yes akira n'igihembo twigeze kumenyaho shatuza kuvamo kera kabisa twigeze kuvamo turahuramo ariko ubutwonge twagarutse Pius reka twihute cyane hari project nshasha mufite ngira ngo abanyarwanda bamaze kuyireba nonaha ari ukuntu abahanzi ari benshi kandi bose nta uciriritse urimo bose niba abahanzi babyubatse nyine nawe urabizi bamwe banabasanzemo ariko tu cyubucura bahuza byagutwaye igihe kingana gute ese ntago byagutwaye energy nyinshi ku buryo uhuza abo bantu bose njewe nigirira imana ko nkunda guhuza n'abahanzi benshi so bari abahanzi bose urebye n'inshuti zanjye so nago approach yanguye kubabwira ngo hari igikorwa runaka
cyo gutanga umusanzu you know ku gihugu gukora ikintu cyo promoting awareness ibiza ikiza cyangwa se cy'indwara dufite hanze hano nago byabagoye buri muntu usi benshi muri bo bari bafite na idea yo kuzikorera indirimbo ijyanye nibyo so nabibabwira akavuga okay nubundi nandi nashaka kuzayikora reka tubihuze urumva so nago byangoye ariko umushinga waratinze kuko urabizi nago abantu bajyana muri studio muri iki gihe mugomba kuri urumwe muri studio noneho hari abadatuye hano hafi urumva kuba recordingiraho bari kohereza amajwi gutunganya amashusho kubasangaho bari ibyo bintu byose byagiye you know bicomplica project maranga amezi nyabiri ariko ibungu birahari kandi n'ubutumwa burimo burariya buri munyarwanda ya twubahiriza ingamba leta nyine idushishikariza kugira ngo twirinde kino cyago tunagitsinde kabisa abantu ni sawa kabisa ariko se mugira ukuntu abahanzi mudukubita badaye kabisa ukaba wari ufite ibihangano nk'ubu on top mu minsi yashira nk'ubu urabona nkino ya corona isoka ashize nk'ukwezi turi muri lockdown niba nayo kuba hiti ya danje nyine ariko bitewe n'ingamba nyine tari yafashe nta umwe namwe mwari kunyura cyako bi ntakimumva mu nange nayo ngiye kumubaza ngo kubera iki byatinze indirimbo yatinze hari n'abahanzi bagiye bakora indirimbo zabo za covid batandukanye ubundi bumwe nkibonana navuze ngo wasanga barategereje ngo ziriya zibanze nyine ari ukuntu mujya mutahantu anya sinzi indirimbo imwe kabanzi kaza gakundwa akavuga tube turetse ukwezi gushire unagura tubwira iki keretse ari igihangano cyanjye nibwo nibyo byose nshobora kubiconsideringa nkavuga ngo akwiki ni igihangano cyacu twese so nago nari kubitinza nuko leta hari ubutumwa yashakaga gutambutsa kandi ubwo butumwa bwahindukaga buri cyumweru ugasanga turi radio kujya gusohora indirimbo haje ubundi noneho twabemereye gusohoka kugira saa mbiri z'ijoro urumva twaba tugiye gusohora indirimbo noneho twageje saa tatu tuba tugiye kwizana none abamotari bemerewe kugenda urumva ibyo bintu byose noneho twaba tugiye kwizana ngo ariko se tutavuzemo kwigisha abana mu rugo kubungabunga umuryango kurinda urabiza abana bari mu rugo kugeza September kutabaka kubakangurira kuguma mu rugo kutajya mu biyobyabwenge ibyo bintu byose mu rugomo ibyo bintu byose kandi wabyumva ukumva biri ngombwa so ni gute twabihuza mu mushinga umwe tukaba twakangurira abantu kwirinda ibyo bintu byose kandi tubinyujije muri COVID indirimbo yo kwirinda corona so nibyo bintu byatumye itinda naho nabindi birumvikana baya sireka twigire kuri label icyo nakwita label yawe ufite icyo bita 1K Entertainment ni nabyita ko ari itsinda rikomeye kugeza ubu mufite DJs bakomeye nabo mu Rwanda mufite abamuhanzi mufite amalone amakuru yanyu bimeze bitwa ko hari ukuntu tubona ni sawa hari n'abantu bari kumbaza ngo amalone katari muri iyi ndirimbo bimeze bite ameze neza afite imishinga ye urabizi usibye music kuba tuyikora nyine nka passion music ni na business sibyo ibintu byose bigomba kubikora ubara na business wise bimeze gute ese niba mfite iki gicuruzwa n'inyijyana ku isoko ndabona ukigura cyangwa zivoka ziraza kubura zimborere mu ntoki urumva so ibyo bintu byose ugomba kubireba so amalone afite imishinga ariko imishinga ye myinshi ntabwo ari gusohoka muri kino gihe cya covid ariko ndibaza ngo muri uku kwezi hari indirimbo iri busohoke kabisa yego mani shimwe numvishe harimo n'amakorobo menshi hari rumazwo afite korabo nyinshi cyane ubugande hari n'ubutumwa twakiriye mu minsi ishize narabusomye ariko ndavuga kubera amalone ntago tumufite hano reka mbirekenze ariko aka kanya ubu ngubu icyo kibazo nshobora kukibaza harimo umuntu wari wabajije ati amalone ameze ate ko tutari kumubona ikindi bakavuga social media ziwe nzi niba nabyo mubimanaginga ariko bavuga ko twaramubuze noneho hari abahanzi ukuntu bagira gutya bagashyiraho n'agafoto ko ukuntu mu rugo bameze amalone reka ngo ntabikozwa ibyo nabyo byabaye ikibazo amalone baramubura ariko nk'abantu bamumanaginga indirimbo yaba ku bitaramo bikorerwa kuri social media amalive bimeze bite ariko ubwo nyine bimeze neza nyine tubategereze ni kwa kundi nababwiye ubwo niba bamukumbuye nyine bamutegereze ariko buri muhanzi aba afite ukuntu ateye so amalone yikundira privacy yimeze kuriya ya cyane ko urabizi ko ni yazamutse vuba so hari ukuntu umuntu
papa afite kuna jera fame ya nikuna meze so biri abimuhamahoro nandirimbo dufite yo gushira hanze so reka abari hari ya tuna kibazo ariko ya nje mbasezeranyije ko this month azasohora igihangano ya kabisa fire seleka twihute one k entertainment ufite aba dj bangaye mufite abanzi abahanzi babiri ubwo ni Jena Malone aba DJs 19 no 18 numu MC umwe yego ya itsinda riteye ubwoba ni good life ni gusa ni byiza kugira itsinda nk'iryo ngiryo kuko ribayifashanya njya mbona mwenge n'ibitaramo aba DJs ba One K Entertainment wako bitaramo online bigona bigaragaza ko ari ibintu byiza cyane Pius umuntu ukunda Pius muri iyi minsi ategereza iki Well, nanje bwanje mfite igihangano ndi gutekereza gusohora muri uku kwezi. So ubwo ngubwo nacyo no kugitegereza. Ikindi wenda naba mfite kubabwira nuko nyine twashinze iyo platform yitwa Club 250 nagari ya 1K gusa ni yaba DJs bose bo mu Rwanda nawo muri diaspora abifuza kuba ba muri iminsi bari mu rugo. Fa kufite internet na sound nziza aba DJ barabizi si ngombwa ko mbye explaininga uranyandikira cyangwa suka cha inbox ya Club 250 ukaba ukandika tukagureza umwanya ukaba wacuranga hariya kuri iriya platform kabisa yeah Club 250 ntabwo nari nzi ngo cyane nayibonaga yego ariko sinari nzi ngo ni shingiye kuki ni yabandi ni ibiki ariko ni byiza bira bintu ni byiza kabisa bituma na vibe wibereye mu rugo ihinduka rumva mix yawe Jacobin na kintu wo kubona mu hariya iyo wiboneye aka mixing akari nabonye mu minsi ishize ari ho Sonia ari ho nalio yamufashije yesterday byiza cyane kabisa so ni ikiganiro urebye bazajya bakora kuwa mbere cyo gupromoting umuziki wo mu Rwanda cyitwa African mix yeah so bari bira hamwe indirimbo zakunzwe muri icyo cyumweru cyangwa se shasha zasohotse yeah bakazi shiraho kuko hari hano hari aba DJs benshi tumaze kugira ama DJ 400 urumva bo hanze y'u Rwanda no mu Rwanda yeah so Nario na Sonia rero bakuri icyo kiganiro buri wa mbere ni byiza wa kandi keza kazatuma tunatera imbere high people ni ajya yo Pius wenyine cyangwa se hano hari umuntu watwandikiye atubaza DJ Pius yaramaze kuvuga ngo kuri ubu DJ nuko ndi nyine ubikora nihe ndirimbo nizihe ndirimbo zawe ukunda DJ zanjye zawe ubu nizo ukunda kurusha izindi cyangwa izo ukunda ku DJ sinzi ariko nibyo yanditse no seriously icyo kibazo kiratandukanye izo nkunda ku DJ nizo nkunda cyane biratandukanye yeah hari zo wa DJ kumvura ryohewe yego hari nizo nkunda yeah ufitiyemo nazitumbira zose well iyo izo nkunda ku DJ navuga wenda nka play it again yavuga humba humboka mfite indirimbo nyinshi zo kubyina so urebye nizo nyinshi ariko nk'indirimbo nkunda kumva wenda nibyambaho ya yo nakoranye na Zigida bu 5 iwacu agatako ya urebye izo hari n'indirimbo twakoranye kera na General Ozzy tukiri to for real itwa that love nayo ndayikunda sana Pius niki wakwisabira abanyarwanda muri rusange kugira ngo umuziki wacu ugomeze ukomeze utere imbere kuko hari ukuntu umuziki wacu ntabwo twavuga ngo ntabwo wateye imbere ariko yego hari aho uvari ha ujya ariko hari level twe twifuza ko bya bintu noneho bigeraho niki wakwisabira abanzi bagenzi bawe ndetse n'abanyarwanda muri rusange ni ugukora no kwihugura no gushaka uburyo twakwagura industry apana umuhanzi umwe industry nyarwanda turacyakeneye kugera ahantu kure tumaze gukosora bimwe urabizi nyine nko muri production dusigaye butumeze neza nibura dukora audio na videos zishobora gukompetinga mu karere asigaye nyine dusupportinga ne dushyigikirane niba for example ubu ngubu niba tuvuga ngo umuhiti inzu uhari ni Bruce agira uwafata akaboko nawe nk'uko yafashe Mr. Kagame gutya abantu babe baramumenye urumva mbidagire gutya ndi gutanga ingero fata ingandira nka Kevin Ska cyangwa apana twebwe tureke kurebera muri ango yacu twebwe bakuru urumva
simvuze ngo iyo initiative yakurwa na Medi, of course uriya mwana ni ubugomba kumwapproaching akamwerekana uryo byakorwa, ariko ni niyo angle nshaka ngo tubireberemo kuko ngo muri Nigeria urabibona cyane cyane. Yeah. Aha na Kankeza Jacobine. Ya hari kindi kibazo ndakwakira ibazo byinshi cyane. Ngo kuki kubera iki ugifite umuhanzi umwe wo gufasha cyangwa se 1K igifite umuhanzi umwe, ese ni izihe mbogamizi muhura nazo mu gufasha abanzi bakizamuka? No kwirinda bya bintu byo kuvuga ngo wenda hato hatazabaho yamvuga ivuga ngo nufasha yafashwa. Tutaza manika gati bya you know waje kukamanura bikadusaba guhaguruka. No kuvuga ngo reka tubanze twishimaho twishikira hanyuma turi niba harahandi twarinzaho gato. Ubu ngubu amalone aracyari priority kugira ngo nibura tubanze tugira hano tumugeza ku buryo twareba n'abandi, ariko bareke kwirengagiza ko dufite n'aba DJs n'umu DJ akenera support no kuzamurwa. Nawe kandi urumva ko dufite benshi, so nibi ngibi bihe turimo nyine byaratuzitiye. Ariko hafa hangaha kabisa nkuko nari narabipanze umwaka ushize, numvaga muri iki gihe tuzaba dutangiye ku recruiting abandi, ariko ubu ngubu urabona nyine ko ibintu bitameze neza. Ariko bakomeze nyine bakurikire social media accounts zacu, turi hafi kubahereza kandi igihe umugisha wabagwa. Yeah, turi hafi gutangira ibintu tu abeze bakurikire banze unazitubwira tufisikali yanyu urumva nayo kuzamo, ariko banze tubwire social media zawe izawe zo twe turazizi, ariko abantu bagukunda bakunda DJ Pius batazi akoreshizi ayahe mazina Instagram cyase Twitter ahantu nkaho ngatandukanye ndetse na YouTube channel tubasanga bya bihangano byawe anytime tubishaka. Umusa wapi? Oya. Umuntu uri kuri BTN. Nkabandi DJ Pius nkabamaze imyaka ingahe muri industry. Nago nakamubwiye ngo jya gufollowinga DJ Pius. Kabisa. Oya. Oya gufollowinga byo ntabwo ari ngombwa Pius. Imbaho tuvuga gutyo. Amazina dukoresha kuri social media n'ubundi niyo yacu. Urumva? Ni DJ Pius ahantu hose. Nuze kubifata ko ari ukwiyemera cyangwa ikindi kintu. Kankubwire ikintu bimeze. Niba umuntu abamaze kereka niba utaba mu Rwanda, niba umuntu abamaze imyaka nk'icumi sindi kwivuga, ariko hari abatariho da aho ngaho wenda abantu nabumva kuko nka King James njya kumushaka nanjye nkamubura, urumva maze n'icumi. Ariko nkanjye kuze ngo ndabasaba ngo mu following utamfollowinga n'ubundi ntabwo abishaka abantu ibyo tujye tubireka, urumva? Yeah. Ariko abashaka nyine ibikorwa bya 1K Entertainment ifite channel yayo yitwa 1K Entertainment Rwanda, Club 250 nayo irahari. Niba uri umu DJ for example, Club 250 yo ni yaba DJs, wajyaho ukajya muri DM muri message ukatwandikira ukatubwira uti njyewe mu rugo aho ndi, mbega tukaganira bisanzwe sinshaka kuvuga amabanga y'akazi, tukaganira twagwiriza n'umwanya wo kuba wajya kuri platform ya Club 250. Yeah, niyo mpamvu twahise Club 250 kuko ntabwo ari ya 1K, iriya ni y'aba DJ bose aho waba uri no muri diaspora ndetse usibye no mu Rwanda gusa. Ushaka gucuranga ufite umwanya ufite internet n'ibikoresho nta kindi gisabwa kabisa. Narutwandikiye abaza icyo kibazo nizere ko asubijwe. Ah, cha Club 250. Ya yarabajije nk'umu DJ yabakurahe. Club 250 kabisa. Ya ariko ibyo ngibyo ni wa mu DJ uri established. Ufite izina cyangwa se usanzwe uzi gukora. Ariko wa mu DJ ushaka kwiga nyine ibyo bu DJ we arajya kuri 1K Entertainment. Arebe niba dufite umwanya niba dufitemo na space yo kuba twamwakira. Woni wa mu DJ ushobora kuba yaza agacuranga mbese azi gucuranga abizi neza ku umu DJ utaracuranga aho na rimwe ushaka kwiga ibintu byo kudija. Ubu ngubu nabibabwiye ko muri 1K turuzuye, dufite umubare twafashe kugira ngo tubasunike imyaka ibiri. Ariko ushobora kutwandikira ukabukinga ukavuga uti ndabikunda ibintu nshaka kuzabyiga, ni mugira iyo chance yo kuba mwafata abantu muzanconsidering nawe tukakwandika ahantu. Aho ni kuri 1K Entertainment. Ariko for example Colombe ashaka gucuranga kwimenyekanisha kugira ngo ajye kuri platform ya Club 250, ajya we kuri Club 250 akatwandikira tukamuhereza umwanya ku rubuga rwa Club 250 akaba yajya live kabisa. Yeah. Birumvikana cyane. Iriya ndirimbo yanyu, iriya ndirimbo yanyu ya Corona, ninde wakoze audio ninde wakoze video? Ni Made Beats wakoze audio, wakoze video yitwa Serge Girisha
yananguriye video yitwa mfate moto. Yeah, so yeah, ndumva ari ibyo ngibyo. Byiza kabisa. Moto. Arakantu kare umuntu yabonye na postings ko uri buze muri show ahita ambaza kubijyanye. Eh, ariko tukiri kuri ibyo nakubuze bana. Wambuze. Kuri social media namubuze. Bana imaye bamaze kugira utuntu bakora barayinyohereza njya muri studio gusa ngura ibindi ngura arrangements nyihindura nyine ukuntu kwanje ariko bari barakoze agasampo kwa kundi umuhanzi ashe kujya muri studio agakora agasampo akakoherereza kugira ngo nyine wumve niba ari sawa. Yeah, so bana imaye nda recordinga ngura na arrangements yansubira ibugande turayirangiza ariko yari indirimbo yabo ni nk'ukuntu nakoze mana we na Lady JD buriya nayo nayi composinze nayirangije ndamwoherereza ashiramo party ye aransubiza. Yeah, collaboration nuko yakoze. So iri ndirimbo ni ya B2C. Ni ya B2C. Yego. Video yagusabye kujya mu buga. Yego. Ngo mukora video. Yego. Ni kiza cyane. Niba mukuntu wagiye kwa coaching Lady JD ubakaba no B2C bakubwita reka kakantu nago byacamo ko twaka habanyarwanda n'abagande bakishima cyane. Bro, izina tuba twararyubatse nuko nuko abanyarwanda batarayibona neza. Umva. Ni ukuvuga ngo si B2C yonyine hari approaches nyinshi hari abantu b'Ubugande muri Kenya banya approaching bashaka gukorana na Bruce Melody Charina Nina you understand music yacu imaze kugera ahantu abo hanze bifuza gukorana natwe. So ni ibintu byiza cyane murakoze cyane ugoro wa mwiza ni ebana any project urabizi ko nyine tuba duhari kubera kitwa umuziki wacu ndetse no guteza igiwacu imbere mwabishaka mutabishaka ebana tugomba kubinjirira fresh mukaducuranga kuko nimwe dufite bias reka kubaza ka rugato mbere yo kuducika ari ukuntu mu minsi ishize twajyaga kono tukabona account z'abahanzi bazihakinze yego ubonye account yawe bayihakinze pas niki kintu cy'ambere wabanza gukora? Well, ni bisanzwe n'ukujya n'uko reportinga. Hari uburyo ari channels ucamo nyine uka reportinga kuri Instagram ko baguhakinze ugaca muri email ugategeza ko bagusubiza nyine ugakora ya myirondoro kaboreza indangamuntu ibyo bintu byose kugira ngo bagusubize account yawe ndibaza ari by'umuntu akora. Ntabwo bigeze bikuba ariko. Byarabaye. Bigeze kuko yeah. Baramakinze pe barayitwara for like a week. Ni cyumweru urebye. Utaccessingaho na gatoya. Nta gatoya pe. Ariko nyine nago ni mu minsi account mwibutse ko DJ Pass afite account verified na Instagram ngo bavuga ko nyine byararangiye. Hari ukuntu bavuga ngo yarenze uruhombero. Kabisa. Abacuruza ariko Ikinyarwanda cyiza nuko babivuga. Yarenze uruhombero. Umukobwa ashobora kuba ari umucuruzi. Reka gushimire wakoze cyane. Nakoze kunyakira. Whatever ni ikintu cyose gishya. Ubu kabisa ni karibu ni ukuvuga ngo urusibye ko n'umuntu usanzwe n'ubundi. Ya ya. Ngo papa. Ayi ndirimbo ni sawa. Rero nzabohereza amalon soon. Igihangano cye nkijya hanze. Nawe zaze yibwira abanyarwanda aho ibya bibazo mwambazaga mu bimubaza byinshi atanahari ubwo nabahari sinzi ikintu izabimeze. Kabisa Pius umugore wa mwiza reka turebe akarimbo ka Pius yakise Sugar ari kumwe na B2C ni B2C ndetse bari kumwe na Pius ni featuring yari ryoshye cyane. Alright, ngira ngo wabibonye aho baba bakubwira ngo fata kaya kantu ndakemera fata fakture wegira vuba. Pius amaze Pius ibintu yarabikoreye ntabwo ari cyabintu byafite muri for real. Kabisa batangiye ari itsinda none waza no kwirwanaho tusi unajua najua reka twihute dushimira abantu bose Jacobine chimye abantu bose badukurikiye abatwohereje ubutumwa bugufi mwese thank you so much ubundi nakagaruka ikiganiro na umunsi wejo tikomwe ku munsi wejo ejo tuzaba turi mu mavuta
ejo turatumeze neza za turi mu mavuta ntuzacikwe muri wa gatatu tugomba kujya tuza dufite umudi wa danje nabyo cyo kugada resha kolo nanjye ndabashimye five ya tare turi muri five ya kambashimye bategeje nchimire colombe ndetse na jeff na trezor abana abantu babari hafi yacu kujya ibintu bikomeze nyine kibagiwe na ritiye yewe angara rero kamushimira jacobin thank you so much nawe ndagushimye bye urakoze cyane ibyagaciro kuba ngufite nyine nk'umu umuntu wanje tukora wari ugiye kuvuga ute aro atangiye atangiye gutekereza all right tereka gushimira n'ofyerere turi kumwe ku munsi w'ejo muri the playing ibi sounds biteka same time same place ni kuri BTN TV anga turi kumwe ku munsi w'ejo kwa gatatu umugiro mugora mwiza bless